Okay, ibyo si ikibazo, ahubwo iwabo mu cyaro urahazi. Good, okay. Nimba uzi iwabo, bitarenze ejo cyangwa uno munsi, mbwira direct tujyana, please. Ndashaka kumubona. Okay, thank you. Sawa. Wow. Nyosho, habaye iki? Va hejuru. Habaye iki? Bari kuvana ndahise. Va hejuru, va Ijyana hejuru. imbere. Genda. Ndekura, ndekura. Ariko I've been holding all these words inside. Reka nguhere ikaze udahwema gukurikirana ibiganiro byacu bica kuri ino sheni yawe. Nk'ibisanzwe, nibuze ku ngoma hano gusuhuza. Amahoro y'Imana nabane nawe aho uherereye hose. Mwebwe mudahwema kudukurikira, mwanatanze umusanzu wanyu ku biganiro byacu bitandukanye twagiye tubabona no mu ma comments mugenda muduhereza, nayo turabashimira. Niyo mpamvu tubasha akanya kugira ngo twongere dufate agatebe, twicare hasi tuganire. Ntangiye mbasuhuza bitewe n'uko mbakumbuye na nina nabakumbuye cyane. Amahoro y'Imana mbisubiremo abane namwe, imigisha Imana itange ikomeze ubane namwe. Nk'ibisanzwe rero, twinjira muri cya kiganiro cyacu The Contract cy'uruhererekanye. Ni filime ikunzwe hano mu Rwanda kandi filime ifite ubutumwa bwiza kandi bugiye butandukanye, aho ibintu bitandukanye bigiye birimo uruvangavange, ibyiza ndetse n'ibibi, ndetse buri muntu wese uri kugireba akibaza aho ibi bintu byerekera. Uyu munsi ntabwo nshaka ko tuza kugirana ikiganiro kirekire, ahubwo ndagira ngo tuze kwivuganira kuri Tasha, tuvuge no kuri papa wa Bobo Tiger ndetse na Bobo. Ntabwo tuza kubura kuvuga kuri Nyambo ndetse na Nsabi n'urukundo rushyashya rwa Nsabi, aho Nsabi afite ikibazo. Duhereye kuri Nsabi rero, Nsabi afite ikibazo kimeze gutya. Nawe ubwawe muri wowe wagera ubonye umuntu ari kubwira ko agukunda kandi ufite umuntu mwabanye mu nzu, bitewe n'impamvu y'ikano mutumvikanyeho, kagatuma umwe asohoka mu nzu akagenda. Ubundi na Bibiliya ntabwo itwemerera kwahukana. Bibiliya ivuga yuko umugabo ushatse kwirukana umugore agomba kumuhambirira utuntu maze akamuherekeza, akamujyana iwabo, akamubwira yuko amusenze. Ariko umugore uvuye mu rugo rwiwe, Bibiliya imugaragaza nk'igishubaziko. Ubundi nta mugore wakagombye kuva mu rugo rwiwe ngo asohoke nta muntu umwirukanye, kabone n'ubwo baba aribyo bapfa n'umugabo, agomba kwihangana kubera yuko Bibiliya ivuga yuko baba bahambiranye. Ni ukuvuga ngo isezerano abantu basezerana, baba baragiye kuba pasiteri cyangwa bataragiyeyo, burya ntimukajya mugira ngo Imana ntabwo ibibizi. Iyo umutima wawe ushimanye n'undi muntu mukibanira gutyo, yego nk'imiryango ndetse n'imbere y'Imana abantu benshi cyane babibona nabi, ariko imitima yanyu ubwayo iba yarakoze isezerano ridakuka, kuko iryo sezerano niryo rituma mujya kwa pasiteri mukarihamya imbere y'abantu ndetse n'itorero. Ni ukuvuga ngo rero iyo umuntu abanye n'undi muri ubwo buryo, bagomba kubana neza, kubera yuko ubu ngubwo baba bashinze igisekuru cyabo ndetse baba bashinze umuryango bakomokaho. No mu gihugu iyo bagiye kubarura ingo zibanye, bavuga ko ari ingo zibanye zitarasezeranye, ariko ntabwo bavuga ngo ni abasiribateri babanye. Aka kantu mujye mukumva. Bibiliya ivuga yuko umugore wahukanye agahura n'undi mugabo bakabana cyangwa bagasambana cyangwa bakaryamana, uwo mugabo aba abonye ishyano rikomeye cyane, kubera yuko yaryanye umugore utari uwiwe. Ni ukuvuga ngo nujya kubisoma, uzabisome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Icyo gice uzabibona by'uko hano handitse ngo ifite umutwe uvuga ngo "Ntimugase, ntimukahukane". Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ugenda mbihuzahuza. Uyu Nsabi rero, ikibazo cy'uwo afite, aribaza nimba koko nimba yarasezeranye n'umuntu mu mutima wiwe, bagapfa akantu gatoya karimo ubujiji n'uburangare kuko utarinda ibyo wahawe, warangiza agahita afata undi mugore akamurongora, aba yibaza ukuntu bizamugendera. Ese uwo mugore namara kuza bagateranira mu nzu? Ubundi ni ukuvuga ngo umuntu ashobora gukora ikosa akanarihanirwa, ariko yamara kugenda akaza kubona impamvu zo gutuma agaruka muri urwo rugo, yasanga uwo babanaga, nk'urugero mu rukundo, ubwo umugore wawe aragiye, amaze kugenda uhuye n'undi mukobwa murakundanye, uhise umugira umugore. Nawe iyo agusanze muri ubwo buyobe, ahita avuga yuko n'ubundi nubwo yagiye, impamvu byagenze gutyo wateye induru cyangwa wamusakurije ko ari ukugira ngo uzane uwo mugore. Bivuze ngo Nsabi rero ari kwitonda cyane. Nsabi ari kwitonda kuko atanitonze byamukomerera. Tekereza Nyamba agarutse mu rugo rwe akasanga undi mugore, yaba ari intambara igiye kuvuka. Ni intambara y'isi ya gatatu yaba igiye kuvuka mu rugo rwa Nsabi, kubera yuko hari benshi cyane bashobora kubigenderamo. Yego, twe twibagirwa Jazira. Jazira ashinzwe uburaya na Nsabi ko ari wowe washutse, kandi koko twamaze kubimenya neza ko Jazira ari we wahaye pasi Kiramani. kugira ngo atange ziriya faranga, kubera ko na Jazira yakureyeho miliyoni 2. Nawe utekereza gutanga pasi ugafata miliyoni 2, ni ukuri ibi ngibi ni ubucuruza abantu, kuko uyu Jazira ahubwo ahita amaze guhura na Kayiga, bahita bakora deal iryoshye cyane, kubera ko batangiye gucuruza abantu. Urumva nawe nimba yarafashe miliyoni 2, ari urukundo gusa rwavutse hagati y'abantu babiri, ariko urwo rukundo ruri twavuga ko ari urukundo rw'ubuyobe, maze agahita afata ibyo bifaranga byose, yahita akora ubucuruzi, agatangira kujya acuruza utwana dutoya. Ariko nyine reka ntitumushinze ibyo ngibyo mu makosa, ariko uko byasa kose biba bigaragarira amaso yacu ndetse n'amatwi yacu akabyumva gutyo. Uyu mugore waje gukunda Nsabi, ntabwo tuzi ikintu cyamuzanye, nimba ari urukundo rwa nyarwo, ariko bibaho ko umuntu ashobora gukunda umuntu atitaye ku byo afite cyangwa atitaye kuba yagize ute. Ugakunda umuntu utitaye ko afite umugore cyangwa adafite umugabo, ariko ukumva umufitiye urukundo rukomeye cyane. Ibyo birasanzwe, birazwi, bibaho bitewe n'ibiganiro mugirana cyangwa bitewe n'uwo muntu ukuntu mubona, ukamukundira ibyo bikahinduka waramwishimariyemo. Ibyo ngibyo namwe murabizi, nibyo umugore wa Potifari yashatse gukorera uwo bita Dawidi, plutôt mumbabarire, yashatse gukorera uwo bita Yosefu, maze Yosefu arazibukira arabyihorera. Nyansabi rero ahangaha ntabwo twamugereranya, tugiye kumugereranya na Yosefu ntabwo twaba twibeshye cyane, kubera ko Nsabi nawe uyu muntu wazanye ni umunyamafaranga, ni n'umutware, niko twabyita, umutwarekazi, ariko amafaranga Nsabi ntabwo yayitayeho. Ibitekerezo rero, nimba ari mukuri cyangwa atari mukuri, uduhe igitekerezo cyawe muri comment, nta kibazo. Uyu papa Tayiga cyangwa papa Bobo, icyo yakoreye abana biwe, biriya biri iteka ryose. Iyo uhaye umwana mutoya ngo ayobore ikintu, umukuru akaza akamuhanira imbere y'abantu. Yego, umuntu wese iyo ari gukora muri business itari iye, atitaye ngo ni iya se, aba ari umukozi. Niyo yaba ari iya se ukoramo, ufata titre runaka, uba uri gukora akazi nk'umukozi usanzwe. Ntabwo uzana ibintu byo kuremera, even nubwo ibyo bintu baba bari gukorera byose n'umushahara wawe ugaruka ukazakugarukaho n'inyungu yayo ikagaruka. Ariko abantu mujye mubimenya yuko buryo biri mu kazi, uri mu kazi, ntabwo uba wagiye kuba uhagarariye umuntu ngo ugende uzane ibintu bya kiryango. Ntabwo bijya bikora muri business. Ubundi hakoramo icyo bita business to business, apana business to friend cyangwa to family. Ntabwo ibyo bintu bijya bikora. Ikiryango ntabwo gikora cyangwa igishuti ntigikora muri business. Nababwiye ko uno munsi tutaza gutinda, ahubwo duhita tunyarukira kuri Nyambo wibereye mu cyaro, uri guhindura ubuzima bw'umuryango wiwe, kandi koko ukabona ko ibyo bintu byari bikenewe. Ni amafaranga yaje, nubwo yaturutse ahantu habi, ariko ni amafaranga yaje afite ibintu byinshi agiye gukemura, kubera ko urabona ko abana bari bavuye mu ishuri. Kenshi na kenshi abana bava mu ishuri bitewe n'ubukene, ariko Nyambo abaye igisubizo gikomeye cyane, abaye umumarayika murinzi w'umuryango wiwe, kubera yuko yaba ari murumuna wiwe, yaba ari na musaza we, bose agiye kubasubiza mu ishuri maze bakiga nta n'icyo babura. Ni uko tugiye twirukanze rero ku mukobwa Tasha. Turanamubwiye ko iki kiganiro kitaza kwiruka, kitaza kuba kirekire cyane, ahubwo kiza kuba gito cyane bitewe n'iminota aka kanya dufite cyangwa bitewe n'ibyo dushaka kuvugaho, kuko ntabwo tujya dukora ibi biganiro kubera yuko twabibonye gusa. Benshi cyane batwibeshyeho bakavuga yuko ibyo tuba tuvuga tutabizi, ariko mujye mwihangana mubanze mwumve ubutumwa turi gutangamo no kugenda tugenda tubihuzahuza na filime ndetse n'ubuzima busanzwe ndetse n'ibivugwa muri Bibiliya twese twizera ko ari ijambo ry'Imana. Tasha wamaze kwihurira na Tayiga rero, amaze kumubwira yuko, amaze kumwemeza yuko imikino barimo yose bayizi kandi bagomba gukora ikidasanzwe kugira ngo bafate umugambanyi. Ese ni kubera iki uyu mukobwa bamwinjije muri uyu mukino kugira ngo ajye kuneka, akaba yageze ku mugabo bita Tayiga? Mwebwe mubibona iki? Iyo ubirebesheje n'amaso yawe ubibona ute? Ubugambanyi bwahozeho kera, ko umuntu wese icyo amugendana cyane ashobora kukugambanira, ndetse akagufatiraho imbunda cyangwa akagufatiraho inkota, akaba yanagukata umutwe bitewe n'impamvu ndetse bitewe n'uko ashaka kuguzungura n'imitungo yawe akayijyana. The quiet storms I can't disguise. Reka mbabwire ngo iki kiganiro reka tugisoreze aha ngaha. Ikiganiro cyacu nikagarukaho, gukora subscribe kugira ngo uzabone ibiganiro byacu bitandukanye. Imbere muze ku ngomane nk'isanzwe, ndabakunda kandi mbahoza ku mutima, mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha aho mwiwe hose. Mujye muhaha muronke ndetse nimuryame, Imana ibane namwe, ikomeze irinde n'imiryango yanyu, ibahe imigisha y'ubwoko bwose, nibyo mba mbasabira njyewe. Tuzasubire mu kindi kiganiro cy'ubutaha. Cawu cawu. And I've got nothing to say.